kandi bagira ngo ntituba tubibona, turabikurikira, turabibona, n'ababikora turababona, tuzabashaka. Bantu bafite inzu zitwa ngo bakodesha ngo barakoramo house parties hano mu mujyi wa Kigali, umuzamu zaba bahaye bakinjira, nyirinzu zaba bakodesheje, n'abandi bose bazabigenderamo. Abacuruza utubari, night clubs, n'ahandi hose banywera, imyitwarire mibi y'abantu baraho bazayibazwa nabo, kuko ntabwo tuzagira abantu baraho b'ibyomanzi batwawe n'ikintu cyiswe ngo gutwika, barangiza ngo nuko ari abajene ngo bigezweho. Oya, ibi ndabibabwira tuhagaze aha ngaha, ndabivuga ndi umuvugizi wa polisi, abivuze ari umuvugizi wa RIB, ni nako ubuyobozi bubyumva, ntabwo tubivuga ari ibyacu. Uwo mwanda ntabwo tuwushaka, iryo co ntabwo turishaka, iyo myike ntabwo ikeneye mu Rwanda. Abavuga ngo mu Rwanda ntiharyoshye bazajyaho bajya kubyina bambaye ubusa babyinireyo, bazajyayo rwose. Ariko hano ntabwo tuzongera kubyemera. Tuzakora n'abantu bose, ari n'abategura ibitaramo, ari aba DJ, ari n'abandi bantu bose. Hari imyitwarire tutazongera kwemera. Oya, hariyo tutazongera kwemera. Ntabwo twabona abantu bagenda bashira buhoro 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 buhoro. Ay mama we kipepe wo kipepe wo kipepe wo ndimbo ni akamiliyoni kipepe ngo ni ikinyugunyugu n'ubu niyo nateza amaboko bunyugunyugu amazi birashira mu mbwira impamvu mwiririmbye rero urumva kipepe wose ibintu by'ibinyugunyugu biguruka reka nkubwire rafande nguha amakuru uzi imyaka maze ndarahanze ndeba mu nzu biriya bintu muje kwihaniza muvuga ngo byacitse ngo murabivuze ngo ntabwo muzabyemera ngo nimuzagira mute ngiryo co ngiki kugeza ubu 200 nako 100% mwarabyemeye ahubwo vuga uti tugeze aho tubyanga tugeze ubwo tubirwanya siko vatagira ntibagutamika amagambo cyakazo kwihanije buri muntu atanga ibitekerezo iryo cyo niturishaka muri stade uvuga yego wazana gatoro urumva ibi bintu byarabaye biza ku munsi wa mbere umuntu arahostinga abantu kugeza ubwo bavuga ngo muzamure runaka aza mubage gutyo iyo ni terime urabona online nyine abantu iyo baganira hari ukuntu haba hari abashyizwe hejuru ngo baze kuvuga akavuga ngo ni muzamure Karora aza tubagire Romeo bagahita baguha mikoro koko ukaza ukamubaga nta kinya agashwanyaguza akandagaza umuntu akamutoba akagenda titire babantu bagafata bya bindi byabayeyo bakandika ngo nimuze murebe uko Shadadi yandagajwe na Scovia nimuze tayitari ko yitwa arahamagarira abantu kuza kureba uko Scovia yandagaje Shadadi titire iravuga ngo nimuze murebe uko Scovia yandagaje Shadadi yakubaho fande none hakuba uvuga ngo ntimuzabyemera mumaze igihe mubyemera ahubwo wenda ikibaye mwabirambiwe naherutse kumva video ya honorable Butuma Twishima avuga ngo perezida yarababajije ngese bari abantu bambara ubusa ngo nabo nabacu reka da avuga ngo nabacu cyane ati ni gute twisanze hano bamanutse niko minisitiri yavuze ntabwo aho ibintu biganiraga kenshi mu ngingo y'umuntu avuga ati ibintu yego Butuma Twishima ngo anasemaje avuga ati
afande batubwiye afande iyo bavuze afande abahumwe mu gihugu harimo n'abandi ni fande ariko abaturage twe tumwita perezida ku mbuga nkoranyambaga ngo yarebaga amashusho sinzi ibitaramo biheruka kubera ino yo byabereye hejuru yaho gigari oya hari ibyo ngibyo hari byabereye hejuru hariya ko igihugu kidaterwa inkingi imusozi hejuru ahangaha harimo abadije abana bambaye karuvati hanyuma bamanuye karuvati mu ntoki ngicyabaye ngo sinzi ibintu ngo basipiningaga nimba ari gusipininga ngo rirajabuka urimo urabyita nabi urabona hari ukuntu bambara akantu k'agapira kaje gafashe hano gutya sunda kazana ntera ako gapira ubwo aya manyagwa y'amabere nayo yabyibushye yaba ari mato mameretse gafite ukuntu gafataho hano kagafata imbere mu gatuza kagahisha n'akantu hano k'akamoko hano ibere ubundi riri muri worushe ryarari bibera Nyarugenge se ryasohotse neza ese ko nabonaga ryari ryasohotse bakinjira noneho yagiye kubyina byabuzwa n'ikigusimba none kucakira nk'akaririmbo babyinaga nimwe muba muzizi hariho nk'utubyino babyina bizunguza batya riko barivuyemo oya uko yizunguza agapira kakiyegeranya kakajya hagati y'amabere kakagwa muri ruhurura y'amabere hano noneho amabere agahita avamo hano kakagwa mu mukoki oya angaka ntabwo araka ariko ni muri ibi birori n'ubundi akandi ntabwo ni ibirori byo byari akandi nikagira imbavu iyi fashion yari iya mbere uyu we hasi arambaye nuko yari yirunzeho imyambaro y'ibihumbi noneho ako kantu ukuntu hano yatuzaniye wa wundi wari waturutse Kampala hano mu mbavu yagize gutya hano mu mbavu nta kiba kirimo noneho uko akunda akomeza byina wenda ashakisha nk'akantu baririmba ariko niyo ndirimbo ya Kidumu baririmba bavuga gutera yaririmbanye n'umwana w'umuhungu ugeze kujya muri tasika hano ndayibagiwe babidunda batya afite ukuntu bisimbiza amabere noneho kagapira kagahita kisanga kaguyemo ngo baraspininze ngo rirasota ngo n'abandi baramwigana noneho abandi babirebye bagira ngo niyo style bayakurayo ubwo ikisigaye niba bakajya bayazunguza bayakura mu mwenda nk'uriya akagira cyagakurayo bayashyira hanze udupira tujyamo imbere ako shabuze ko burya nta birori tubona ariko aya ni amahano yaje Nyarugenge ubwo rero ngafande yaje babajije noneho menya impamvu rero umuvugizi yavuze ko babyanze unumvisha n'umuntu no mu ijambo ry'umuvugizi ati mbivuze ndi umuvugizi wa polisi yabivuze ari umuvugizi wa RIB niko ubuyobozi bubikora wenda kaduvate kuri uyu mwana ntuza yakingirije umukondo we Janvier neza uyu wambaye ikoboyi urabona nk'aka gapira ni gatoya ashobora kwizihirwa agaceza ritaca munsi rigaca hejuru kuko inzira zose ziba zigera i Roma zose ziba zifunguye cyangwa baba bahoberana urabona ko hano hagati yapfundikisha akantu k'intumane kakaba karahabutse mugenzi we baba bagiye batya agashyiramo nk'urutoki atabizi ni mu ruturo niko bagita mu Kinyarwanda kakizitura ubundi ibere rikajya rivuga riti Kampala hari undi wari waje Kigali uyu wo muri niwe wabishyuhishe nyine urumva abantu babyinaga imbyino nyurugo yateye si we wari watumiye se ariko ubwo afande yabibajije perezida aba bose baraza kubikora ariko atarabibaza abantu bose babonaga nk'ibyemewe abantu twarabaririye abantu baratatse ababyeyi baravuze inama zitandukanye abantu baravuze ku mbuga nkoranyambaga abantu baravuze bati ibi ni iki mwuka byabo bati ibisibye u Rwanda abandi bati mu Rwanda ntabwo ari mu kirwa mureke turye isi hazamo contradiction rero kuko muribuka ari umudj Rukino akabyinira ahantu tukabyamagana abandi bati kuri stage kuri stage atandukanye no mu itorero gutandukana biratandukanye ariko icyambere gihari niki ntabwo uriya mudigi afite ikibazo iyo umuntu ajya kwinjira mu gihugu bamubwira amahame urabona ukuntu aba bakobwa bambaye ntabwo baca mu mujyi Katari Doha ntibikunda yabajya he oya ntabwo amahame abyemera niyo bari bujye muri za night club bagerayo bakambara batya bagenda birengejeho imyenda minini bagerayo muri night club akaba hari icyumba cyo kwambara bageramo bakiyambura bakambara ibijyanye n'aho bari ayo ni amabwiriza ko se utuntu duke turi kwitako rye utuntu tuyaga turaba turaba twitwa byemveni byemveni
ni nka kwa kundi ujya kwinjira mu nzu ugasanga agatapi kanditseho welcome. Yego nanone tuyaga batwibyaga akayaga abantu mbanze mbereka agatapi ka welcome. Karori nsangiye Nyarugenge namwe ndimworo. Urabona aka kari hano kwita ko uyu mukobwa wambaye shokora karaba kwita bienvenue. We gafate nk'agatapi kari ku muryango kanditseho ngo injira. Nkaka kari nyansanga iwawe se. Murakaza neza. Cyane murakoze. Ariko ibyiringiro bihari. Abaporotestante tuvuga ngo turashima Imana ko twavutse ku ngoma ya Yesu. Iyo tuvuga ku ya Satani gusa tuba twihebye. Hashimwe Imana ko perezida kiri Kagame. Nibura buri kintu cyose akibaza. Icyagerageje kubona akibazaho cyane. Niba minisitiri yaratubwiye ko yakibajije, niyo mpamvu aba bagabo baje kuvuga ibi. Ariko iyo abatari yakibaza ibi bintu biba biri nomo. Ndakurahiye biba biri normal, biba bikiri nomo, biba bikiri ubuzima. Nibyo kuvuga ngo ibi bintu ntituzabyemera, ahubwo navuga ngo dusabwe kubyanga, naho kuvuga ngo ntibyabayeho bahari. Hari ikintu Afande yavuze wenda ngo za TikTok bazagerayo ngo turabazi tuba tubabona kandi kuko barabazi kandi bamaze imyaka 5 ibyo bintu biba umuntu abwira abandi ngo nimuze tuwage runaka cyane bakavuza abantu bakavuza induru ngo nimuze dushwanyaguze. Undi akavuga ngo reka dutahe ngo ejo nzagaruka ngo mwandagaze ngo ku buryo na nyina mwanga. Iyo ni statement y'umuntu. No bya bitutsi twajyaga dutukana turi abana cyane cyane bishingiye ku babyeyi ku imwe mu myanya y'ibanga niho byari bisigaye. Vuga ngo mpangara nguhangare yagiye kuri TikTok. Wewe uri rega mpangara nguhangare. Umuntu byabaga birimo no guterana ubuse n'ibiki byo, ariko byavuyemo ibintu byo guterana ubusaba. Abantu baratonganye bararwana, abandi batera abandi toroma, abandi bacepfo bacaruguru. Ibintu biracika hano twabonye abarize ngo barareze barahogora bagira bate biracurika biracurura bitangira abantu bavuga dore izi nkundura zo gutukana no guhigana zahereye kera ku bwawo muhungu Yago. Nawe arakara umujinya we yiremera ibye, nabo barema ibindi gutyo gusa amahame nyine y'ubutabera ibyo atemera. Iyo umuntu abuze ubutabera akora icyaha ngo abone ubutabera, ariko ubutabera ntibubyemera. Icyanteye impungenge ko numvise avuga no mu by'amanayiti karabu. Night Club haberamo ubwoma. None ugira ngo abo babaga babikura he? Ayo mashusho babayakuye ibyabereye mu Night Club biba byagiye hanze. Night Club sano babyinira oya. Night Club bayikoreramo iki busanzwe? Iyo umuntu yaka ibyangombwa avuga ko izaberamo iki? Night Club no kunywa, kurya no kubyina. Ubu rero byararenze biba kurya, kubyina, kurongorana. Live tuzi kurongorana live muri Night Club. Hariya ngo umuntu abayicaye hari abandi bagira hano muba mubyina n'undi hari yagira. Rome ibyo bintu bibera he? Bibera he ibyo bintu? Ndabizi ko hazi winjijisha. Twabizi ko hazira. Abayijijisha ka. Hamwe nagusanze waragiye ukora iki? Mujya munajyayo. Hehe simbizi icyo naze nuko barongoraniramo. Hehe ngo Rome hari mwavuga ngo aho muhurira. Icyo ntazi ni ibyo ngibyo ariko hano barambwiye ngo yagora kwirenza. Ibaze nko kuba byonyine mvuze ngo byatangiye yagwataka nawe arahindukira akora ibye byataka abandi. None ngo arakwirenza byonyine kuba mbivuze barambwiye ngo arakwirenza. Ngaho nyumvira urumva ko ibintu biteye uwo muco subwo twaba turi. Nukuvuga ngo umuntu akora ikintu ureba kidakwiye ukomeze umubwire ngo nibyo. Yago imbere y'amwe tubanze turebe. Yago yatatse arengana. Yago ataka twakwemeza ko yarengana. Ariko yarataka. Umuntu utaka wese akwiye gutabarwa. Yago batamutabaye aravuga ati ibingibi nanjye simbyemeye reka nigende nanjye mpangana. Na warataka. Ikintu gihari rero yewe utaka wese sinemeza ko ababaye, ariko utaka wese akwiye gusuzumirwa ko impamvu ataka. Ariko none Scovia nta muntu wataka ngo atakire kubusa. Nyine nta impamvu mbivuga ashobora gutaka ari we wari watatse noneho bamwataka kumva bamubabaje kurusha uko yatangiye. Ari nayo mpamvu usuzuma ari we umunyamategeko areba ninde wakoze ikosa. Ese ubundi guhera ku gihe cya Yago
kuki abantu batatse bashaka ubutabera bakabubura wowe nuko uvuze yago hari n'abandi baje mbere n'abandi kera kuki batangiye bataka bashaka ubutabera bukaguma bukabura bukabera abayobozi bacu bamwe muri bo batangiye bavuga ngo ni bya bindi byo kumbuga buriya bananiwe kumvikana ni bya bindi by'abantu bose kirya gihe ibintu bya showbiz babizagamo bari barabiretse gusa naho dutuye mu kigo ni bya bindi byabo koko abantu baratukana hano kuri cyane Twitter yatangiye ari insirimu ibaho abantu bazima bukeye tubona n'abarwayi niho bari birakomeza biraza noneho haza icyo cyitwa TikTok Rwandakazi birakomeye birakaze cyane ngira ngo mwabyiyumviye rero uwo ni mwenyewe Mutesi Scovia ndetse n'abanyamakuru be bakorana muri studio za televiziyo Mama Urwa Gasabo ngira ngo mwabyiyumviye ndetse na SCP polisi Rutikanga bigarutse havuga ko TikTok ni ikibazo mu bajene ni ikibazo mu rubyiruko ni ikibazo muri rusange ku munyarwanda ahava kagera ni ikibazo gikomeye abakobwa bambara ubusa kuri TikTok bafatiwe ingamba zikomeye cyane ba nyir'utubari bafite inzu twakwita amaroji zanzu bakoreramo ibikorwa by'urukozasoni ibyo byose ni icyaha gihanwa n'amategeko kuva ubu ngubu ntago bicemewe n'ibibazo rero nshuti bavandimwe birakaze cyane birakomeye ni ibintu mu by'ukuri bisa nkaho igihugu kigiye kujya ku murongo igihugu gikeneye umunyarwanda n'umunyarwandakazi bari clear bari smart ku mubiri ndetse mu bitekerezo ngira ngo mwabyumvishe rwose amajwi yo nayakinye ni ikiganiro kirekire rwose gifashe iminota irenga 14 niyo mpamvu nabanje kubumvisha aya majwi kugira ngo mubyiyumvire update info gatanu ku kandi kugira ngo mutagira ngo ni ibintu tuba tubabwira ibintu bitari byo rwose mwabyiyumviye amajwi nabanje kuyakina ahubwo buri wese yakuyemo irye ahubwo igihari ni ukwibaza utese biragenda bite nyuma yo gufunga amaroji abantu bakoreragamo ishimisha mubiri nyuma yo kuvuga ko abakobwa bajya mu bukwe bambaye ubusa abakobwa bambaraga imyenda idahesheje Imana icyubahiro nyuma yuko biciwe ese urumva koko byari bikwiye cyangwa niyica rubozo wowe ni wowe ufite kubyumva tanga igitekerezo muri commentaire imiryango irafunguye none kandi abasinzi banywa inzoga bakiyandarika nabo bafatiwe ibihano mu byumve rwose umusinzi uzajya wiyandarika bajaza bamuraza moda nta mikino zigihari ibintu byakomeye twavuga ndetse yewe umunsi ukira n'undi ugataha ni byinshi gusa iciza amahirwe nuko mwabanje kumva aya majwi ya Mutesi Scovia nyiri televiziyo Mama Urwa Gasabo byose rero yabigarutseho ngira ngo mwabyumvishe neza cyane gatanu ku kandi tanga igitekerezo muri commentaire rero imiryango irafunguye kandi urebe niba urakanze subscribe kuri iyi channel ya Gazi Trace TV kugira ngo nawe umwe mu banyamuryango uyu muyoboro nje twari kumwe muri studio nitwa Gazi King mwakoze cyane.